2017 ariko Imana irakomeza iravuga iti umwaka wa 2017 uzawukandagiramo. Nareba ukuntu bikaze nkavuga ni Semana ubu urabona umwaka wa 2017 nzawukandagiramo. Imana ikambwira tuzawukandagiramo, ariko nshimye Imana ko yakomeje kuba mu ruhande rwanjye. Nshimye Imana ko uyu ejo nibwo amaraso yahagaze. Uku ngufashe nonaha amaraso nahagarare mu buzima bwawe, kuva nibihagarare mu izina rya Yesu, mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Imana nkorera iya Isirayeli iyakijije umaze imyaka 12 ntabwo yananirwa gukiza umaze amezi 10. Nonaha kuva bihagarare mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amen. Naringeze ku kigero hatakiza amaraso, noneho wagira ngo mu nda yanjye harimo ikintu cy'icyuma kigenda gikata inyama z'amaroti. Najya kumva nkumva ikinyama kirahubutse, navuga ni Semana kupfuye ubu koko izi nyama ziri kuva hehe mu nda? Ubwo ni ubundi ubungubu wabibonye ko ngiye gupfa. Imana ikambwira iti humura ntabwo uzapfa nguhagazeho. Nanjye rero nkakomeza nkizera, ariko nkizera mbabaye, nkizera agahinda kanyishe, nkizera intege ari nkeya, ariko nshimye Imana ko byose yabigenje neza, kandi nshimye Imana ko yabikoze napfuye, nshimye Imana ko nyongereye iminsi yo kurama, nshimye Imana ko byose yabibonye, nshimye Imana ko yangiriye neza, nshimye Imana we Imana mve ko nyishimye. Naringeze ku kigero mvuga ni rero Mana ngewe n'ubundi ndapfuye, reka njye kuri mituweli nicishe mu cyuma ndebe ikibazo matirisi yanjye ifite cyangwa se inkondo y'umura, niba harimo na kanseri, ubundi niyeze umunsi nugera nzapfe. Ariko nshimye Imana ko byose yabirangije ntarajya no kuri mituweli. Nshimye Imana ko yigaragaje. Narindi mu bantu bishwe n'agahinda, narindi mu bantu bishwe n'umubabaro, ariko nshimye Imana ko yamaze umubabaro. Nshimye Imana n'ukuri Imana yumve ko nyishimye. Imana nihabwe icyubahiro. Amezi 10 yarashize, nawe ubaze neza wakumva ko amezi 10 yarashize. Amen. Amen. Yipopere, zamura amaboko yawe yipopere iyo Mana yacu. Amen. Amen. Hallelujah. Umva turakomeza tugume kuri iyi Mana. Ibyo umbwira ngo uri umunyabwenge ntabwo wansobanurira ukuntu umuntu ava amezi 10 amaraso ataramushiramo, ariko Imana yacu yarinda umuntu Satani akajya yamena Imana ikongeramwa ayandi, Satani akayamena Imana ikongeramwa ayandi, kugira ngo igihe kimwe izagaragaze ko ifite imbaraga ziruta iz'abadayimoni. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kandi turayishimiye ko yakoze igitangaza. Yatubwiye ko izakora ibitangaza hano byinshi, nicyo ni igitangaza. Imana ihabwa icyubahiro. Buriya abagabo ntabwo babyumva neza, ariko abadamu babyumvise. Amezi 10 uri kuva, niba nubatse murumva ikibazo uko kimeze. Abadamu rero ratamwe mushima Imana cyane, abagabo ubu ntabwo twabyumva nkamwe. Ndashima Imana cyane kandi cyane, simbizi gusa irabizi ko ari cyane, nabuze uko nabivuga, ariko ndashima Imana ko ikomeje kunyereka ko ari Imana kandi ikabinyereka inabikora. Simbyumve gusa ahubwo mbibone no mu bintu inkorera. Ndashima Imana ko ikomeje kungirira neza. Umwaka ushize mu mbara ya matariki muri uku kwezi narindi hano hepfo mu bitaro,
noneho bari baranshyize ahantu mu cyumba cyanjye kubera ko nari ndi umusazi. Baranshyize mu cyumba cyanjye ngo nibijya bimfata bijya bimfatiraho, nabanaga n'intuze intuze cy'ubururu banikaho ibigori. Nicyo bari barampaye kubera ko matera narazicaga. Bari baranshyize muri icyo cyumba hariya kwa muganga, akaba ariho bampera imiti. Ndashima Imana ko umwaka ushize isaha nk'iyi ngiyi niho narindi hariya hepfo, ariko umwaka urashize noneho ndi mu rusengero kandi ndi muzima. Ndashima Imana ko ikomeje kunkorera ibintu byinshi. Rero Imana yarabikoze, si ukubikora gusa ahubwo ibikora no mu bikorwa. Najyaga mbwira abantu ngo narakize ntago nyiri umusazi, bakanga kubyemera, bakavuga ngo twabyemezwa n'iki ko muganga atabikweretse. Noneho buri munsi ubimbwiye yabimbwira nkamubwira ntisawa nzabikwereka. Noneho nkagenda mbwira mu mutima nti Imana wumvishe ukuntu bakubwiye, ubwo ni wowe babwiye ntago ari ngiye babwiye. Imana rero yabyumvishe nk'Imana. Imana inkorera igitangaza. Cyagiye pasiteri yatubwira ngo tuzane amazi, nazanye amazi nyashyira hariya, arangije arayasengera. Nayanyoye ku cyumweru, nyanywa avuga ngo ni amaraso ya Yesu nyoye yinjire mu mubiri wanjye ahantu hose hari indwara. Imana uhere mu mutwe nk'uko n'ubundi wahahereye. Imana rero yarabikoze, niyo yampaye bya bimenyetso abantu bahoraga bansaba. Ndashima Imana ibyumva iri mu ijuru. Noneho ku cyumweru nanyoye ariya amazi, ndayanywa ndavuga Mana unyoze mu mubiri wanjye wose kandi uhere mu mutwe. Imana rero ntago yatinze kunyereka igisubizo. Kuwa gatatu umudokiteri ujya unkurikira arambwira ngo nze kuza tubonane, ngo hari n'abandi badokiteri baza, ngo nihangane nze kare. Kuwa gatatu navuye mu rugo kare, mu rugo saa moya zageze ndi hano hepfo kuri hopitali. Banyereka ahantu nicara, bati bya ipapuro unyweraho imiti y'indera urabifite? Ndabifite. Bati hari abadokiteri muri bubonane, baraje mugirana akaganiro gatoya humurura itaha. Abadokiteri baraje bambaza ibibazo byinshi, barangije bafata ibipapuro bashyiraho ibintu barabivangavanga, bakajya bambwira ngo ngaho bivangure. Ndabivangura nkabikora, banyereka ibintu nkora ndabikora, bankoresha ama exercice menshi, babona ndayakoze, baravuga ati koko warakize. Bati noneho ikintu twaje gukora, twaje kugukura kuri ya miti y'indera. Ndashima Imana, imiti y'indera n'imiti bari barampaye kugeza umunsi bazavuga ngo birarangiye, nibwo nari kuzahagarika ibyo binini by'indera. Narindi nyoye imyaka yose nyuma ya jenoside nabinywaga ibyo binini, kugeza umunsi pasiteri ansengera hano bwa mbere nibwo nahise mva kuri iyo miti. Ndavuga Mana nzajya nsinzira bitagombye imiti. Imana yabikoze ikankiza wa mutwe mu Buhinde bawunaniwe, hano hepfo bawunaniwe, ahantu hose bawunaniwe, ariko Imana ikabikora. Imana yankijije uriya mutwe, yankijije n'ibindi byose. Ndashima Imana rero. Hari abantu bemera uko babonye n'igipapuro dogiteri yarakimpaye ngiki nanyweragaho imiti. Ndashima Imana rero. Bari barampaye randevu yo kuzasubiraho ku itariki 9 z'ukwa gatandatu, ariko nayo bashyizemo tre, bandika ko imiti nyihagaritse nkize, bantererana kashe yuko nkize. Ndashima Imana ko icyo kintu yagikoze. Ikindi shima Imana, uyu mwaka nagiye mbona ibintu byinshi cyane. Dogiteri yari yarambwiye kimara kumvura mu kwa gatandatu mvuye mu bitaro, bambwiye ngo nintahe njye mu rugo, ngo bandwarize mu rugo, ngo ibisigaye n'iby'Imana. Mbese ni nkaho bari bambwiye, dogiteri yarambwiye ati genda urindire umunsi wawe wo gupfa. Ariko ndashima Imana ko iyo bavuze ngo birarangiye ivuga ngo biratangiye. Ndashima Imana rero. Dogiteri yari yarambwiye ngo singomba kurenza ibiro 60, ngo urutirigongo rwanjye ntago rubishobora kubyihanganira. Ariko ndashima Imana ko kuva bansengera mfite ibiro 85.
ndashima Imana nukuri byabaye contraire. Dr yavuze ko ntashobora kurenza 65 none ndagira 85. Urumva ni Imana ikomeje kubikora. Ikindi kintu shimira Imana, Dr yavuze ngo ntago nshobora kunama ngo mare iminota 2 ngo cyangwa mpagarare byihuje maje iminota 30, ariko ndashima Imana byo murya bibona muri worship team ndahagarara amasaha 2 agashira, ariko nkaba muzima ubu ndunama nabasha no kuzamuka. Ndashima Imana rero ibi byose bari barabivuze ko bidashoboka ku buzima bwanjye, ikintu gisigaye ari uko banshyira muri serikeye, ariko ndashima Imana ko aho bavugiye ko birangiye iyo yavuze ko bitangiye. Ikindi nshimiye Imana nabagaho ntaseka ubu ndaseka. Ikindi nshimira Imana buri munsi njya nyishima, njya nkunda utwana tungana kuriya kubera ko sinigeze ngira amahirwe yo kurera umwana wanjye bamunyatse nkimubyara ako kanya kuko nari ndi umusazi baramutwara. Umwana wanjye namumenye ari mukuru, igihe mumenye ndi umusazi ntashobora guseka nawe. Ubu maze amezi 8 umwana wanjye ndeba agaseka nanjye ngaseka. Ndashima Imana rero ko icyo kintu yakinkoreye. Buri munsi yo mbonye akana kangana kuriya mpita nibuka nti ngewe sinigeze ngira amahirwe yo guterura akana kangana kuriya kubera ko nari ndi umusazi sinari kubishobora, ariko ndashima Imana ko nabishoboye. Umwana wanjye ajya ampamagara kuri telefone akambwira ngo mama, nkamwitaba, akongera ngo mama, ntise kutambwira ngo nagira ngo numve ko unyitaba. Nukuvuga ngo yari afite igikomere mu mutima cyuko atigeze ahamagarwa, kandi ndase bamwishe muri genocide tugishakana ntigeze amenya se, yabumenye ku ifoto, n'igihe amenye nyina amumenya ari umusazi. Yari afite igikomere ku mutima, ariko ndashima Imana ko asigaye yishima. Ikindi nshimira Imana cyane, yajyaga atsindwa mu ishuri cyane, buri munsi agatsindwa ngo yagera mu ishuri agatekereza ubuzima bwanjye, agatekereza ibintu bye byose, agahaguruka mu ishuri akagenda. Nawe yari ameze nk'umusazi, ariko ubu ngubu ariga agakora, ikindi ari gutsinda, nawe byaramutangaje. Ndashima Imana ko ikomeje kuba Imana. Muri farge nagiye yo gusaba Minerval barambwira ngo burese ngo hari ibisubizo tugitegereje, ngo cyakora noneho babimbwiye bazi ko ntazakibona, ngo nugenda ukabona igipapuro cy'indera kikakwemerera ko wakize mu mutwe uzajya mu ishuri. Noneho ukuntu bari babimbwiye ndavuga nti nagikura he ko byarangiye, ariko ndashima Imana ko ubu ndashakika itike kuwa mbere nzagikiga nijya muri farge mbere k'igipapuro ngo byararangiye. Ndashima Imana ibyumvira mu ijuru. Imana yakoresheje pasiteri, Imana iguhumugisha, sinzi ukuntu mbivuga. Mama pasiteri, Imana ibahumugisha. Ndashima Imana, mumbabarire nshime kuko nabiteguye ndumva nshaka gushima. Ikindi nshima Imana, imvura yajyaga igwa mwebwe mujya kwihisha, imvura yagwa mugashaka imitaka. Ngiye imvura yaragwaga niyo naba ndyamye ngahita mbyuka nkajya mu mvura, niyo byaba amahindu nkahagarara muri iyo mvura. Ni kuki abandi babishe barimo kunyagirwa, niko abandi babishe barimo kwihisha, barimo bagenda. Nubwo buzima nabagamo, imvura nta kintu na kimwe yajyaga imbwira, ahubwo nashakaga igwe. Nashakaga umuntu buri gihe najyaga kubira iyo ntazi, umuntu akaza akambwira ngo yapfushije, nkumva niwe muzima, ariko wa wundi mbwiye ngo afite ubukwe, umwana wazabatizwa azagira ate, nkumva nteye umujinya. Buri munsi nkumva ibintu byose ndashaka ko biba bibi, kubera ko nta kintu cyiza ku isi nari narabonye na kimwe. Ariko ndashima Imana ko sigaye mbona ibintu byiza, sigaye mbona umwenda ari mwiza. Kera nabonaga umwenda, nagiraga n'amahirwe abantu bakampa imyenda, ariko bayima ya indi myiza yose nkagenda ngashaka umuntu nayiha, kuko ngiye numvaga nta kintu cyiza kinkwiriye. Ariko ndashima Imana ko mbona n'umwenda mwiza. Ndashima Imana ko inkorera byose, ariko sinzi ukuntu nashima. Gusa umuntu wese wubaha ajya mbabarira, yubahe pasiteri na mama pasiteri. Muzambabarire, hari abantu benshi mvuga ngo pasiteri na mama pasiteri hari bakagira ngo hari ukundi kuntu mbafata. Umwana wanjye ajya bambwira ngo mama wibutse gusuhuza papa we na mama wawe.
ntinabashuhuje kuko yabonye ko ari abandi bantu ku isi. Numvaga nta wundi muntu muzima ubaho, ariko ndashima Imana ko banshubije mu buzima, banshubije mu kubaho. Numvaga byararangiye ariko numva bimeze neza. Ndashima Imana y'ibyo byose yakoze. Rero ni igitangaza Imana yakoze. Ayo mazi narayanyoye. Nyuma y'iminsi 3 maze kunywa ya mazi bari badusengeye hano, nibwo bampamagaye abo baganga abadogiteri banzarira iki gipapuro cy'uko imiti nyihagaritse mu mutwe hakize habaye hazima. Ndashima Imana ibyumviri mu ijuru n'ibindi byose ntibutse, gusa ibintu byose Imana yarabikoze, ihabwa icyubahiro. Yesu ashimwe. kandi ngira ngo wabibonye, Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro. nawe ahura umfashe tuyihe icyubahiro. Reka mubwire ikintu kimwe mwene data, Imana iracyafite imbaraga zikora. Wabonye abantu mu giterane Imana yagiriye neza. Ubonye umudamu wari umaranye ikibazo gikomeye imyaka myinshi, kuva 2005 abarozi baramuhindanyije, ngo wumvise ko yakwihereye ubuhamya uburyo bakoze tekinike zabo bakinjiza ibintu mu nda yiwe biciye mu rubavu. Imana yacu ifite ububasha. Uyu muntu biteye ubwoba kubona umuntu abana n'ibisimba mu nda ariko atabizi. Yari afite inda yabyimbye imeze nk'urushwima, ariko igihe Imana yakoze igitangaza arutse ibyo bisimba byateraga ibyo, kubera ko ari abarozi bari barabikoze. Ako kanya wabonye ko mu nda ye habaye hazima. Niyo mpamvu ubona avuga ati mumbwire n'ibinda yanjye yabyimbutse. Harimo ibyo bimwe ni byinshi mu bintu byagiye bibera muri iki giterane muri iminsi imaze gutambuka, ntabwo byose twabizana. Ariko icyo nshaka kukubwira ni iki: menya ko Imana igifite imbaraga zikiza, menya ko Imana igifite imbaraga z'ibitangaza. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro. Barivuje henshi, wababonye benshi, ariko naho byabaye gutyo nta numwe wigeze agira umumaro kuri we. Ariko Imana ya Isirayeli ihuye nawe, ndayishimira ko dutangiye gusenga gusa imbaraga z'Imana zimanutse, Imana ikora igitangaza. Mwabonye abarwayi bari gukira, mwabonye uyu mubyeyi yarabaswe n'ububabare bukomeye cyane. Nawe ibaze kuba ufite ibisimba mu nda, harimo n'ibyo mutabonye, ariko Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro ko iri gukora imirimo n'ibitangaza muri iki giterane. Rero reka gupinga imbaraga z'Imana wowe uvuga ngo ntabwo ari Imana. Oya, Imana yacu iracyari ku ngoma. Uko yari iri kera na n'uyu munsi ni kwiri. Umva ikintu kimwe gusa: wowe reka ibyaha, wihane, ukiranuke, wakire Yesu nk'umwami n'umukiza, ukora ibyo gukiranuka. Imana nta gereza n'imuri mitagukuramo. Nawe unteze amatwi, urankurikiye. Birashoboka ko nawe ubanye n'umubabaro w'uburwayi ntazi, birashoboka ko nawe ubanye n'ibibazo bitandukanye. Yesu afite imbaraga zarutse umuntu amarozi n'ibisimba bikava mu nda. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero ndagira ngo mutangarize iki kimwe: igiterane cyacu kirakomeje, n'ubu tukivuyemo. Imana ya Isirayeli ihabwa icyubahiro. Kandi nukuri reka mubwire ikintu kimwe: Imana ifite imbaraga kandi ifite ububasha. N'ejo kuwa gatandatu turaba tukirimo, kiratangira saa 9 zuzuye, turi kugeza saa 12. Aho uri hose umurikiye, ndakubwira ngo haguruka. Nta hantu na hamwe uri wabura itiki ku buryo yakuzana mu giterane. Kure kose waba uri mu Rwanda, nawe wahaguruka ukaza. Dusigaje iminsi 2. Ejo kuwa gatandatu kiraba gikomeje, ku cyumweru kirakomeje. Ngwino nawe Imana ya Isirayeli kugirire neza. Ntabwo nitaye ku minsi umaze ubabaye. Icyo nzi cyo nuko Imana nkorera iri mu gihugu cyo mu ijuru iracyafite imbaraga zakugirira neza. Aho nkurikiye uri hose, ndagira ngo mubwire ikintu kimwe: Imana yacu ifite ububasha. Yesu rero aguha umugisha. Kandi nukuri nizere ko wabonye imbaraga z'Imana, nizere ko nawe ugiye gutera intambwe. Kandi komeza udufashe gusenga kugira ngo Imana igirire neza abantu bo muri Kanama aho igiterane kiri kubera, kandi igirire neza abandi bantu bazizera bagahaguruka bakaza, bose bazabona imbaraga z'Imana. Imana Isirayeli iguha umugisha. Wakoze kudukurikira. Nukuri reka tugusengere nawe ahuraho. Niba wizeye ukore kuri ekara yawe cyangwa ufata amazi mu kirahure, tugusengere Imana igira icyo ikora ku buzima bwawe. Mana ndagushimye, uri Imana y'icyubahiro. Ndamusengeye uyu wizeye ngo reka imbaraga zawe zigukoreho, uhagarike imigambi yose y'abadayimoni kuri we. Mana ya Isirayeli, reka uhagarike umwuka wose upinga imbaraga zawe, mpagaritse umwuka wose w'ishyari mu izina rya Yesu Kristo.